FBI barinjira gake gake. Dore uburyo bakinguramo, dore uburyo bazikuramo. Bano bantu ni babi! Ha! Ni babi, ukibabona uriruka. Ubundi kirazira ubundi ngo guhagarara ngo udiringe, regani bagomba kugufata wiruka, niyo nta cyaha waba wikeka. Call it in. Zo muri Amerika, FBI. Urebe, bumva imodoka irahagurutse, barayibona irenga, barayibona irenga. Urebe bavayo, dore uburyo abayifashemo. Umwana w'umukobwa abona imodoka irarenze. Dore ishaza bagira iyo batarashe umuntu, ariko urabona ishaza bagira iyo batakurashe. Did he do that? Friend this family. So he shot. Kubera iki yirashe famille? Bari bamuteye ubwoba ko bari buyice. Kubera iki yirashe? Kugira ngo abarinde. Akubwiye aho amata yari? Oya. They're covering their tracks. Batangiye guhishira ibyo bakoze, mbega batangiye kwica abantu bakoranye nabo. Find Hildy Winslow before they do. Tugomba gushaka wa mugore wanshinje mu rukiko, Hilde Winslow, mbere y'uko bamubona mbere yacu. Wa mugore wamushinje niwe muntu byibura ushobora kuba yamubwira ngo impamvu nagushinje niyi. Tumushake. Reba filime hakuno muri gereza, aba ni aba FBI bakora iperereza. Ni muzehe, muzehe yinjira hano, muzehe ndugu ndugu yinjira hano. I want everything boxed at inventory. Ndashaka ibintu byose birimo hano by'uriya musore wari ufungiye hano, mubishyire mu gikarito mu bimpe. Did Weston take Burroughs to the infirmary last night? Kubera icyo ubundi ofisiye Weston yajyanye David Barros mu ivuriro nijoro? Ibuke nijoro ofisiye Weston yaje atwara Barros ngo muri infirmary ngo bajye kumuvura. Kuki yamutwaye mu gicuku? Not sure. Ntabwo nzi impamvu yamujyanyeyo. To sign him out. Nta nubwo yigeze noneho abyandika. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye gusohora imfungwa urabanza ugasinya nk'umwofisiye ati nsohokanye imfungwa iyi n'iyi, nyijyanye aha n'aha. Nta nubwo yigeze abisayininga. Forgot. It happened. Ngo yabyibagiwe. Bijya bibaho, yibagiwe buriya gusinya kamusohokanye. Bano batangira kubyibaza mu gicuku kuca bundi abofisiye baje gusohokana ino mfungwa David Barros hano. FBI itangira no kugenda ihuzahuza. Umugabo avayo areba hano, abona akaryango gaturanye n'aho we. Did you happen to see Officer Weston? Officer Weston, waba uzi impamvu yaje gutwara David Barros ijoro ryahise? I might have. Nshobora kuba nababonye bagenda, Bring things. ariko sinjya nibuka. Anything I can do to help John? Nkora iki se kugira ngo wibuke? Wumvishije ariko abarara.